Oh haleluya! Imana yacu yamamare cyane, Imana yacu ihimbazwe cyane. Oh haleluya! Mutwandikire ubuhamya bwanyu gatoya, turebe uko bibagendekeye. Turimo dusandaza izingiro, turimo dukoresha amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya! Ese byakugendekeye gute? Oh haleluya! Utwandikire ubuhamya bwawe nonaha vuba vuba, tubusome, dufatanye nawe gushima Imana. Oh haleluya! Oh haleluya! Utubwire uko bikugendekeye, dufatanye nawe gushima Imana. Oh haleluya! Oh haleluya! Oh haleluya! Hari umuntu wanditse ngo numvise imisonga muri privacy. Imana ikubohore cyane. Oh haleluya! Hari uwanditse ngo dutangiye gukora operation yo mu mukondo na tuzimibi cyane, bohoke. Ndati ndayuye cyane njya no kwihagarika, bohoka nawe burundu mu izina rya Yesu. Haleluya! Imbaraga z'Imana zimena izingiro umugome yari yarazingiyemo ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Undi ati turasenze nsohora gazi inuka ndanayura kenshi, ibirenge byanjye byari biri gushya n'umutwe birakize, thank you Lord. Hari uwanditse aravuga ngo tumenagura izingiro ndarutse ngira amazi mu mazuru nturi mibi yanga gushira. Izingiro umwanzi yakuzingiyemo turishinzemo inkota y'Uwiteka, turarikwanyuza. Turabikomeza mu kanya. Undi ati dusandaza iyo mbaraga ndakoroye, hanyuma ukuboko kw'iburyo kurimo umuriro na n'ubu, umuriro w'Imana uba ari ugendagenda muri uko kuboko kwe kw'iburyo. Oh haleluya! Maze urusheho kubohoka. Undi ati tumenagura izingiro ryazinze ubuzima, umugongo uracitse, mbabara cyane ikirenge cy'iburyo, ndakunkumura birashira. Imana yacu ihimbazwe, urusheho kubohoka nawe. Undi ati pastor, ndi gukanda mu mukondo, nababaraga cyane ku buryo ntabasha gukanda, cyo twita izingiro we. Oh haleluya! Undi ati Yesu we, dukanda mbabaye inda yo hasi nshaka kwihagarika kandi nayuye kenshi. Imana yacu, oh haleluya, nihimbazwe. Undi ati tumaze gukora operation yo mu mukondo ntuzi umubi, nari niriwe mu nda huzuriranye n'iseseme. Oh, bohoka mu izina rya Yesu burundu. Undi ati dutangiye nahise mbona umuntu ufite ijisho rimwe irindi ryaravuyemo, uko twakomezaga agenda abura. Oh haleluya! Undi ati nayuye cyane, Imana itubohore. Aha bene data, reka mbabwire. Oh haleluya! Imana yacu ni Imana nziza. Oh haleluya! Imana itubohora. Haleluya! Rero gusenga murumva yuko bigenda bidukuramo imyanda. Oh haleluya! Imana yacu nihimbazwe bene data. Oh haleluya! Narababwiye ngo iyo turi mu masengesho ya deliverance mukagenda mwayura, hari imyuka ibibasohokamo. Oh haleluya! Imana yacu rero nihimbazwe. Cyangwa nka kuri uturi mibi, cyangwa uciragura ibintu bisohoka, umwanda ukuvamo. Oh haleluya! Imana yacu nihimbazwe cyane. Yo haleluya! Imana yacu nihimbazwe cyane. Oh haleluya! Imana yacu nihimbazwe cyane. Oh haleluya! Turasenga rero nanone, turakomeza dusenga Imana. Urafata inkota yaka umuriro w'Imana, nanone turaza gukora ku mukondo ho gatoya. Tuvuge ngo dusogose inkota mu izingiro. Oh haleluya! Izingiro umugome yazingiyemo ubuzima bwanyu, uti mpashinze inkota ndarisandaza iryo zingiro. Oh haleluya! Oh haleluya, Imana yacu nihimbazwe cyane. Reka dusenge Imana, dufate inkota y'umuriro w'Imana, hanyuma dusogote mu izingiro umwanzi yazingiyemo ubuzima bwacu. Ngaho shyira rwa rutoki twavugaga ku mukondo wawe. Oh haleluya. Kandi iyo hakirimo ibitero uba wumva ubabara umukondo, ariko uko bigenda bisohokamo, oh haleluya, ugenda wumva biba normal. Oh haleluya. Ndabara gatatu, ushinge rwa rutoki mu mukondo wawe gato, hanyuma tumenagwe izingiro. Turaba tuvuga ngo nshinze inkota mu izingiro ry'umugome, tumene imitwe y'abagome badutera, dusandaza ibicaniro bakoresha bakanabikorera badutera, hanyuma twikureho izo mbaraga. Ngaho ndabara gatatu, 1 2 3. Ngaho sa n'ukanda inda yawe, kanda inda yawe, kanda cyane, kandi inda yawe hariya ku mukondo, mu izina rya Yesu. Sa n'ukanda. Oh haleluya. Uravuga uti mu izina rya Yesu ndashinga inkota mu izingiro umugome yazingiyemo ubuzima bwanjye. Uti ndashinga inkota y'umuriro w'Imana. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Uti ndashinga inkota mu izingiro umugome yazingiyemo ubuzima bwanjye. Uti ndarisandaza. Nituvuga ngo ndarisandaza, urajya ukanda ku nda yawe. Uti ndarisandaza, kanda. Hey, mu izina rya Yesu. Haleluya. Urasubiramo nanone uti nonaha ndashinga inkota mu izingiro umugome yazingiyemo ubuzima bwanjye. Uti nonaha ndarisandaza, rimenagurike mbohoke mu izina rya Yesu. Haleluya. Uracyafasha hariya ku mukono wawe. Oh haleluya. Uravuga ngo mu izina rya Yesu ndashinga inkota mu izingiro umugome yazingiyemo umuhamagaro wanjye. Uti ndari menagura, ndasandaza iryo zingiro mbohoke. Uravuga uti mu izina rya Yesu ndashinga inkota y'umuriro w'Imana mu izingiro umugome yazingiyemo ubutunzi bwanjye. Uti ndamenagura iryo zingiro nari sandaza mbohoke, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, amen. Ngaho rekura inda yawe. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Mbega operasiyo irakaze. Oh haleluya. Inkota y'Uwiteka isandaza izingiro umugome yazingiragamo ubuzima bwacu. Genda watura ayo magambo uti inkota y'Uwiteka, oh haleluya, isandaze izingiro abagome bari barazingiyemo ubuzima bwanjye. Uragenda usubiramo mwene ayo magambo y'ubutsinzi. Oh haleluya. Uti nonaha inkota y'Uwiteka yaka umuriro, oh haleluya, igende isandaza izingiro abagome bari barazingiyemo ubuzima bwanjye. Uti nonaha mu izina rya Yesu inkota y'Uwiteka Imana, oh haleluya, nisandaza izingiro, oh haleluya, abagome bari barazingiyemo inyenyeri yanjye. Oh haleluya, oh haleluya. Uti nonaha inkota y'Uwiteka yaka umuriro nisandaza izingiro abagome bari barazingiyemo ubutunzi bwanjye. Uti nonaha, oh haleluya, inkota y'Uwiteka Nisandaza izingira abagome bari barazingiyemo. Haleluya, umugisha wanjye. Haleluya, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Uti nonaha, haleluya, inkota y'Uwiteka Imana, haleluya, isandaze. Haleluya, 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 izingiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwiteka, haleluya, asandaza izingiro. Haleluya, Satani yari yarazingiyemo. Haleluya, ibyanjye byiza. Haleluya, mu izina rya Yesu uti mbahoke. Haleluya, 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 haleluya. Uratura aya magambo uti mbahoke mu izingiro ry'abagome, mbahorwe mvanwe mu izingiro ry'ikuzimu. Uti mbahoke mvanwe mu izingiro ry'abarozi. Haleluya, aho bazingira ubuzima bw'abantu, uti ngewe nkurweyo. Haleluya, aho bazingira umugisha w'abantu, umugisha wanjye ukurweyo. Aho bazingira amaraso y'abantu, uti ngewe ntibazanshyikire nkurweyo. Aho bazingira ibitekerezo by'abantu, imishinga y'abantu, uti ngewe nkurweyo. Inkota y'Uwiteka Imana isogote mu izingiro ry'umugome. Haleluya, nazingirwagamo maze risanda. Uwari warazinze ubuzima bwawe, akazinga umuhamagaro wawe, akazinga ubutunzi bwawe. Haleluya, akazinga inyenyeri isobanura. Haleluya, uwo nasandarane n'izingiro yari yaranzingiyemo mu izina rya Yesu. Haleluya, imihango, imigenzo ya gipaga yari yarakozwe bashyira ubuzima bwanjye mu izingiro ry'abagome, iyo nayo nihinduka ubusa. Haleluya, ubuzima bwanjye bukurwe mu mwijima. Haleluya, ubuzima bwanjye bukurwe mu mwijima. Haleluya, ubuzima bwanjye bukurwe mu mwijima. Haleluya, nongere kubohorwa. Haleluya, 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 haleluya. Uti mbohoke. Haleluya, mbohoke. Haleluya, nabyo byamamaze. Uti mbohoke. Haleluya, mbohoke. Haleluya, mbohoke. Haleluya, mbohoke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, mbohoke. Haleluya, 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 mbohoke. Haleluya, mbohoke. Haleluya, byamamaze. Uti mbohoke. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Imana yacu rero nihimbazwe cyane. Haleluya, Imana yacu nishyirwe hejuru. Haleluya, aho izingiro abagome bakoresheje, ubundi izingiro wenda mu magambo y'amahanga ni nka password. Password yari yarafunze ubuzima bwacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Password yari yarafunze ubuzima bwawe, Uwiteka yisandaze. Haleluya, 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 haleluya. Hari umuntu wanditse aravuga ngo mbonye amashyiga atatu manini, ngo wikira ngo uko dusenga tumenagura izingiro, ngo byagenze gutera ari umutwe n'uruhande rw'iburyo. Ibindi ndabona message irimo ama errors, sinzi uko byagenze. Haleluya. Ngo mbonye ngo amashyiga atatu ariho igi rinini, uko dusenga tumenagura izingiro ryagirira ameneka mpita ndibwa umutwe côté droit, wahorwe mu izina rya Yesu. Undi ati Mana we, ndazengereye ncika n'intege, nsohora na gaze nyinshi, ndanayura, ndanarira, ndikokomora, ndacira, urushaho kubohoka, imyanda igenda ikuvamo. Undi ati dusenga numvise imisonga mu birenge byombi, uhereye hariya ikirenge kiba gitereye, nawe ubohoke, ubuzima bwawe burekurwe, amaguru yawe aziturwe. Oh haleluya, ntihakagire igitobanga ubuzima bwawe. Oh haleluya. Imana yacu rero ni Imana ibohora, itubohore mu mazingiro y'abagome. Oh haleluya, oh haleluya, itubohore mu mazingiro y'abagome. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Imana yacu mwene data ikugenderere, ikubohore, ikuzingure mu izingira abagome bazingiramo abantu. Oh haleluya, amazingiro y'abagome asurwe n'umuriro w'Imana ya kongore, maze ubuzima bwacu burekurwe, maze ubuzima bwacu bubohorwe. Oh haleluya, mwene data ubuzima bwe bukurwe mu izingiro ry'abakorera shitani, ubuzima bwacu bukurwe mu mazingiro y'abakorera shitani. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amen. Imana yacu rero irakomeye. Oh haleluya, izingiro ryari ryaramize bungura ubuzima bwawe, Uwiteka risandaze. Oh haleluya, izingiro ryari ryaramize inyenyeri yawe, Uwiteka risandaze. Oh haleluya, amazingiro. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amazingiro naturekure mu izina rya Yesu, tubohoke mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Urumva rero Imana yacu irakomeye. Oh haleluya, turimo turagana ku musozo rero. Uzingurwe mu izingiro ry'abakora shitani. Haleluya, reka dushime Imana rero. Haravuze ngo jewe imibi yanse gushira, biragenda bishwanyagurika, reka bishwanyagurike nyine, imyanda itumuke rwose ivemo. Reka dushime Imana rero ikomeje kutugirira neza. Oh haleluya, iri sengesho rirakomeye, tuzongera tumenagure izingiro rituzingana na ba mama n'imbaraga zabo, n'imbaraga zabananije. Oh haleluya, izingiro rituzingana na ba mama n'imbaraga zagiye zibananiza, naryo iryo zingiro tugomba kurisenya. Hanyuma tugasenga n'izingiro rituzingana na ba data n'imbaraga zagiye zibacogoza nabo. Oh haleluya, ngira ngo tuzabikora ikindi gihe. Haleluya, Imana yacu ihimbazwe. Mwami turagushima, turaguha icyubahiro yuko wahagararanye natwe. Turavuga kuri Imana iturengera, kandi turavuga kuri Imana idutabara. Oh haleluya, izina ryawe ni Uwiteka, turitabarirwemo. Izina ryawe ni Uwiteka, turibohokeremo. Izina ryawe ni Uwiteka. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, Imana yacu irakomeye. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, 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 Imana yacu irakomeye. Oh haleluya, oh haleluya, izingiro rye ryarazinze ubuzima bwacu risandare cyane. Uwiteka aguhe umugisha, Uwiteka akugirire neza. Oh haleluya, Uwiteka kwambika imbaraga. Oh haleluya, ndumva hari umuntu umeze nk'uzingazinze mu mavi, ndumva hari umuntu umeze nk'uzingazinze mu mavi. Turasengera amavi yawe, hakore uhakandakande mwene da. Oh haleluya, izingiro rituzinga rikazinga intambwe zawe kugira ngo utazigera winjira mu cy'Imana yakugeneye, yakuvuzeho. Ngakora mu mavi yawe, nubwo twarimo dushima Imana dusoza, ngakora mu mavi yawe tumenagura izo mbaraga. Haleluya, haleluya, sandaza, sandaza iryo zingiro wumva guzingazinze mu mavi, nibituragurike mu izina rya Yesu. Ugomba gutambuka ukinjira mu masezerano. Haleluya, mu izina rya Yesu. Shwanyaguza izo mbaraga, shwanyaguza izo mbaraga ziri mu mavi yawe. Haleluya, Imana ihimbazwe. Mwami turagushima kuko uri umunyembaraga. Turacyavuga kuri Imana, turacyavuga ko Mwami wowe ahubwo ni we zingiro ry'ubuzima bwacu. Haleluya, Uwiteka we ni wowe zingiro ry'ubuzima bwacu. Haleluya, uri umunyembaraga nyinshi. Haleluya. Aha turagushima no kuri Imana akomeje guhagararana natwe. Tanga umugisha ku bantu bawe, tanga umugisha ku mazina yacu, tanga umugisha mu biganza byacu, tanga umugisha mu mabizinesi dukora, tanga umugisha mu mago twubatse, tanga umugisha. Haleluya, mu mihamagaro turiho, tanga umugisha ku cyo dukozeho cyose. Haleluya, uri Imana nyama, turasenze mwa. Haleluya, tuvuga ngo tanga umugisha. Haleluya, tanga umugisha ku maboko yacu, tanga umugisha ku mazina yacu, aba amazina y'umugisha yamamareho umugisha. Haleluya, tanga umugisha. Haleluya, kuri Imana nyama, tanga umugisha. Haleluya, tukubonereho umugisha, imbaraga zawe nyinshi zitugote. Uwiteka we, tanga umugisha ku buzima bwacu, umugisha w'uburinzi, tubera inkike z'umuriro, tubera urukuta rutugose, tubera igihome twihishamo. Tanga umugisha. Haleluya, mu izina rya Yesu. Haleluya, umugisha w'ibyiza ube mu buzima bwacu, ube mu biganza byacu, ube ku mazina yacu, mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 amen. Mwene data rero, Uwiteka akomeze kuguha umugisha, Uwiteka akomeze kukugirira neza, Uwiteka akomeze kukunezeza no kugutangaza. Haleluya, Uwiteka gutangaza utangare. Haleluya, turacyaguhesha umugisha dusoza. Uwiteka aguha umugisha utangare, agutangaze unezerwe. Haleluya, kandi kugira neza kw'Imana. Haleluya, gukomeze kuba ku buzima bwawe. Haleluya, ineza y'Imana ikomeze ikomatana natwe. Haleluya, ubuntu bw'Imana butubeho bugwiriye, maze n'ibyiza Uwiteka atanga bigwire ku buzima bwacu no ku mazina yacu. Haleluya, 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 amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Yesu, haleluya. Amamara Kristo, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Yesu, haleluya. Amamara Kristo, shyirwa hejuru Umwami w'abami. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Amamara Kristo, haleluya. Himbazwa Mwami, haleluya. Singizwa Yesu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shimwa Yesu, haleluya. Namamaza gukomera kwawe Kristo, haleluya. Namamaza imbaraga zawe Yesu, haleluya. Turavuga gukomera kwawe, turavuga kuri Imana nyamana, turavuga kuri Imana ikomeye. Haleluya, turavuga kuri Imana idasanzwe. Haleluya, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa Yesu, haleluya, haleluya, haleluya. Turamamaza kuri Imana, turamamaza kukomeye, turamamaza ko uhambaye Kristo, turamamaza ko uri umunyembaraga. Haleluya, turamamaza ko ntawe uhwanye nawe, turamamaza ko uri Imana iri mu ruhande rwacu, turamamaza, haleluya, kuri umucyo utumurikira, turamamaza kuri urutare twubatseho, turamamaza, haleluya, kuri ubuhungiro bwacu Yesu. Haleluya, haleluya, turamamaza kuri umunyembaraga. Haleluya, Turamamaza ko izina ryawe risumba byose, turamamaza izina ryawe ryera. Oh haleluya! Turavuga ngo urakomeye, turavuga ngo urahambaye, turavuga ngo wuzuye ubutware n'icyubahiro. Oh haleluya! Turagusingiza, turakwamamaza, turagushyira hejuru. Oh haleluya! Turavuga imirimo yawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga kuri Imana nyamana. Oh haleluya! Izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya! Oh haleluya! Turaguha icyubahiro, turavuga kuri Imana, turavuga ko ukomeye, turavuga ko uhambaye. Oh haleluya! Izina ryawe ryera, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya! Turavuga ko rikomeye, turavuga ko ritubohora, turavuga ko ribatura ubuzima bwacu. Oh haleluya! Turavuga kuri Imana, turavuga ko uhambaye. Oh haleluya! Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, haleluya! Oh haleluya, haleluya! Uri umunyembaraga, urakomeye. Oh haleluya! Izina ryawe niryamamare. Oh haleluya, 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 haleluya! Amen. Imana yacu ihimbazwe kandi yamamare cyane. Oh haleluya! Dukomeze dutsinde muri Kristo Yesu, dukomeze tuneshe muri Kristo Yesu. Haleluya! Imana yacu nishyirwe hejuru. Oh haleluya! Turacyasenga Imana, dushima Imana. Oh haleluya! Reka turebe ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 30 umurongo waho wa 2. Oh haleluya! Dushima Imana, twirata kurinda kwayo n'imbaraga zayo. Reka turebe Zaburi. Oh haleluya! Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Oh haleluya! Haravuga ngo Uwiteka ndaguhimbariza kuko wampagurukije, ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru. Oh haleluya! Ngo Uwiteka ndaguhimbaza, ngo kandi hari impamvu mfite ituma nguhimbaza, ngo nuko wampagurukije. Oh haleluya! Oh haleluya! Ngo nuko wampagurukije, ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru. Oh haleluya! Bene data, dufite ubuhamya bw'uko Imana, oh haleluya, iturinda, ihora iturinda, itwimana mu maboko y'abagome. Oh haleluya! N'umwanditsi wa Zaburi rero ayobowe n'umwuka w'Imana yaravuze ngo ndagushima Uwiteka, warampagurukije. Oh haleluya! Warampagurukije, ntabwo wakundiye abanzi banjye kunyishima hejuru, ntabwo wakundiye abanzi banjye kundibata, ntabwo wakundiye abanzi banjye kungirira nabi, ngo ahubwo warampagurukije, wanyongeye imbaraga, wampuye hagati y'abagome. Oh haleluya! Reka twamamaze iryo jambo, dushima Imana, twirata hejuru ya Satani n'abamukorera. Oh haleluya! Oh haleluya! Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Ni Imana iduhagurutsa bene data, ni Imana itemerera abanzi bacu ngo batugenze uko bashaka, nubwo wenda baba bafite ibitero bikomeye kandi bitandukanye, ariko Imana ntabwo yemerera abanzi bacu kutugenza uko bashaka, ngo ahubwo ni Imana iduhagurutsa ikongera ikaduhagarika tudatsinzwe. Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Reka rero duhagarare muri iryo jambo, turyature, turyamamaze. Oh haleluya! Twongere tubivugire mu kirere cyacu, mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Oh haleluya! Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndamamaza ko ukuboko kwawe kwampagurukije, izina ryawe ni Uwiteka. Oh haleluya! Ndamamaza ko ukuboko kwawe kwampagurukije. Oh haleluya! Izina ryawe Mwami ni Uwiteka. Oh haleluya! Ndavuga ko uri umunyembaraga nyinshi. Ndavuga kuri Imana y'inyambaraga. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Uwiteka we warampagurukije, ntiwakundiye abanzi banjye gukandagira ubuzima bwanjye n'ubugingo bwanjye. Izina ryawe nirihimbazwe, ryamamare kuri Imana iri mu ruhande rwacu. Oh haleluya, uri Imana idusubizamo imbaraga, uri Imana iduhagurutsa hagati y'abanzi bacu, uri Imana iduha ijambo ku banzi bacu, uri Imana imenagura ibitero bibakomokaho, uri Imana isandaza ibicaniro biduhagurukira, uri Imana irimbura imigambi ya Satani n'abamukorera. Oh haleluya. Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Uwiteka wenda guhimbaza kuko wampagurukije, ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru. Oh haleluya, izina ryawe rihimbazwe, menyekane ikuzimu ko batazambasha, menyekane mu bagome ko batazambasha, menyekane mu barozi ko batazambasha. Oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, izina ryawe niryamamare. Oh haleluya, izina ryawe ryera Uwiteka we nirihimbazwe. Oh haleluya, ndamamaza gukomera kwawe, ndamamaza imbaraga zawe, ndamamaza icyubahiro cyawe, ndamamaza kuri Imana nyamana. Ntabwo wakundiye abanzi banjye ko bakandagirira ubuzima bwanjye hasi, ntabwo wakundiye abanzi banjye ko bakandagirira ubugingo bwanjye hasi. Oh haleluya, uri Imana urakomeye. Oh haleluya, turirata ubwo burinzi bwawe nyakubahwa. Oh haleluya, izina ryawe niryamamare. Oh haleluya. Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Turabihamya mwene dabihamye, aho uri bihamye. Haleluya, Uwiteka we ndaguhimbaza, he uko wampagurukije. Haleluya, ntukundira abanzi banjye kunyishima hejuru. Haleluya, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Yo haleluya, Uwiteka we uri ubuhungiro bwanjye, uri imbaraga zanjye, uri icyubahiro cyanjye, uri amahoro yanjye. Haleluya, uri ubwihisho bwanjye. Haleluya, uri imbaraga zanjye. Haleluya, ndagushima. Haleluya, ntabwo wakundiye ubugingo bwanjye. Haleluya, ko butsindwa hasi n'abagome. Haleluya, ntabwo wakundiye ubugingo bwanjye ko butsindwa hasi na Satani, ntabwo wakundiye ubugingo bwanjye ko butsindwa hasi n'abadayimoni. Oya, ijambo ryawe rirabihamya neza. Zaburi ya 30 umurongo wa 2. Haleluya, oh haleluya, uri Imana yahagurukije ubugingo bwanjye, uri Imana yasubijemo imbaraga, uri Imana yahembuye ubugingo bwanjye. Ntabwo wigeze wemera ko abanzi banjye banyishima hejuru. Data wa twese himbazwa, izina ryawe Mwami turarishyira hejuru. Nta yindi Mana iriho, ni wowe gusa. Turakubashyura umunyembaraga. Oh haleluya, turamamaza imirimo y'amaboko yawe, uburinzi bwawe no gukora k'umwuka wawe. Oh haleluya, turirata izo mbaraga zawe. Oh haleluya, turirata ubwo burinzi bwawe. Oh haleluya, turirata icyo cyubahiro cyawe. Oh haleluya, turirata kuri Imana. Oh haleluya, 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 oh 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 haleluya, haleluya. Amen. Imana yacu ihimbazwe cyane, ni Imana ikomeye, ngo ntabwo yigeze yemerera abanzi bacu ko batwishima hejuru. Oh haleluya, mwene data nawe subiza amaso inyuma, urasanga umunsi kundi Uwiteka arajya kurwanirira, urasanga umunsi kundi Uwiteka arajya kuneshereza, urasanga umunsi kundi Uwiteka arajya kuvuganira, urasanga umunsi kundi Uwiteka arajya gusubizamo imbaraga bacitse intege. Ngo ntabwo yigeze yemera ko abanzi bacu batwishima hejuru. Oh haleluya, Imana yacu nihimbazwe kandi Imana yacu nisingizwe. Turacyasenga Imana. Haleluya. Ndagira ngo nonaha duhuze ubuzima bwacu n'amaraso meza ya Kristo. Haleluya. Ndagira ngo nonaha duhuze ubuzima bwacu, haleluya, n'amaraso meza ya Yesu Kristo. Haleluya. Imana yacu rero, Imana ikomeye ihimbazwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Befeso 1:7, nkunda kuhababwira, haravuga ngo amaraso Yesu Kristo niwe waducunguje amaraso ye, ariko kubabarirwa ibyaha byacu. Haleluya. Kristo yatucunguje amaraso ye kandi akuraho ibyaha byacu n'amaraso ye. Amaraso Yesu Kristo, duhagaze muri icyo cyanditswe, biragaragara ko ari amaraso aducungura. Kuducungura ni nko kudukura mu bubata. Ni amaraso adukura mu bubata, ni amaraso adukura mu bucakara, ni amaraso adukura mu buretwa, ni amaraso adukura mu bundi bwami bwadutwazaga igitugu. Niho hava ijambo gucungurwa. Ni amaraso yatuguze, niho hava ijambo gucungura, kutugura. Haleluya. Icya kabiri kandi ngo ni amaraso adukuraho ibyaha byacu. Reka rero tuyahuze n'ubuzima bwacu. Bene data, aho uri urasenga uyahuza n'ubuzima bwawe. Haleluya. Tuyagotomera, uvuga ngo ndayagotomera agende mu nyungu z'umubiri wanjye. Hanyuma icyo umwanzi Satani yadufatiragaho cyose tukimenaguza amaraso ya Kristo, tumwambura ijambo ku buzima bwacu, tumwambura ijambo ku mibiri yacu, tumwambura ijambo Satani n'abamukorera. Haleluya. Ku bw'amaraso Yesu Kristo. Haleluya. Reka dusenge. Mwami Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Haleluya, haleluya. Uwiteka mwami w'abami, amaraso y'umwana wawe Kristo natubohore cyane, abohore ubugingo bwacu. Ni amaraso yaducunguye. Abefeso 1:7, ni amaraso yaducunguye. Bivuze ngo ni amaraso yadukuye mu bubata, bisobanuye ngo ni amaraso yadukuye mu bucakara, bisobanuye ngo ni amaraso yadukuye mu migozi y'ikuzimu, bisobanuye ngo ni amaraso yadukijije urupfu. Haleluya. Mwami w'abami, ayo maraso yaducunguye natubonekeho, maze mu izina rya Yesu Kristo, haleluya, tubohore, haleluya, tubature, haleluya, dukureho umugayo. Haleluya. Amaraso ya Yesu, amaraso abohora, amaraso abatura. Yo haleluya. Nadukureho imbaraga z'umwanzi Satani. Ndagotomera aya maraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Ajagajaga ingingo z'umubiri wanjye. Icya mbere, amenagura icyaha n'imbaraga zacyo, amenagure kamere n'imbaraga zayo muri jye. Haleluya. Amenagura ingeso mbi, amaraso Yesu Kristo. Haleluya. Mwene data, uvuga ko ugotomeye amaraso Yesu Kristo agende mu ngingo z'umubiri, amenagura icyo Uwiteka atishimira muri wowe. Haleluya. Senga ubwira ukoresha amaraso Yesu Kristo, umenagura icyo Uwiteka atishimira muri wowe. Haleluya. Mwami, ndagotomera amaraso yawe meza, Uwiteka Imana Nyiringabo, amaraso yabohora, amaraso yawe mazima ndayagotomera Kristo. Haleluya. Genda mu ngingo z'umubiri wanjye. Haleluya. Genda mu ngingo z'umubiri wanjye, agenda mu bugingo, agenda mu mwuka, amenagura icyo Uwiteka utishimira muri jyewe. Haleluya. Amenagura ibyaha bingota, amenagura ibyaha binyeganyeza, amenagura ibyaha bimbata, menagure kamere mbi impagararamo, menagure ayo maraso twese, amenagure ingeso mbi nibonamo. Haleluya. Icyo Uwiteka undondoraho ukabona kibabaza umutima wawe, icyo ari cyo cyose nikimenagurwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Abefeso 1:7, ni amaraso yaducunguye, ni amaraso aduhanaguraho ibyaha byacu. Haleluya. Ndagotomera ayo maraso ya Yesu Kristo, nayuhagiza kandi mu izina rya Yesu. Haleluya. Ndagotomera amaraso ya Yesu, ndayuhagiza kandi nanone. Ndagotomera amaraso ya Yesu, ndayuhagiza kandi nanone. Ndagotomera amaraso ya Yesu, ndayuhagiza kandi nanone mu izina rya Yesu, kugira ngo mwami waba icyo umwanzi yamfatiragaho cyose kimenagurwe, nongere mpagarare ntatsinzwe mu izina rya Yesu, nongere mpagarare ntanyeganyijwe mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu nanyuhagire, nambohore, nampumanure, nanyeze, nantunganye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Amaraso meza, amaraso abohora, amaraso abatura, amaraso mazima. Haleluya. Nadukureho umugayo, wera wa Isiraheli, byiringiro bizima. Nonaha turavuga ngo amaraso yawe meza nagendagende mu ngingo z'imibiri yacu, namenagure mwami waba imbaraga za kamere, imbaraga z'ibyaha, imbaraga z'ingeso mbi mu izina rya Yesu. Haleluya. N'imirimo ya kamere mwami waba nimenagurwe n'amaraso yawe, dutungane nonaha, twezwe nonaha, tubahorwe nonaha, tubaturwe nonaha, duhumanurwe nonaha muri ayo maraso ya Yesu. Haleluya. Amaraso aducungura, hano amaraso asibanganya ibyaha byacu. Haleluya. Abefeso 1:7. Ayo maraso ya Yesu Kristo natubahore cyane. Haleluya. Haleluya. Tubahorwe mu maraso ya Yesu. Haleluya. Twezwe mu maraso ya Yesu. Haleluya. Dutunganywe mu maraso ya Yesu. Haleluya. Ongere kwezwa nawe mwami. Haleluya. Amaraso yawe meza natubahore nyakubahwa. Haleluya. Haleluya. Amaraso yabohora natubahore data wa twese. Haleluya. Amaraso yawe nyakubahwa. Haleluya. Natubohore data mwiza. Haleluya. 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 Amaraso yawe mwami nadukureho umugayo, dutsinde, tuneshe, twezwe, tubohorwe, dutsindishirizwe n'umwami wacu. Haleluya. Amaraso meza ya Yesu Kristo natubohore cyane. Nge nawe tubohorerwe muri ayo maraso ya Yesu Kristo. Umwanzi wacu Satani atsindwe, Satani natsindwe, atsindirwe mu maraso ya Yesu. Satani natsindwe. Haleluya. Atsindirwe mu maraso ya Yesu. Oh haleluya. Satani natsindwe, atsindirwe mu maraso ya Yesu. Oh haleluya. Satani natsindwe, abamukorera batsindwe, ibirego byari bituriho bimenagurwe, bimirwe bunguri. Oh muri ayo maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Turavuze ngo Satani natsindwe, atsindirwe mu maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Ingabo z'umwanzi wacu Satani nizitsindwe, zitsindirwe mu maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Natwe nidutsinde, dutsindire mu maraso ya Yesu Kristo, tubohoke, tubohokere mu maraso ya Yesu Kristo, twezwe, twerezwe mu maraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Amen. Imana yacu rero nihimbazwe, amaraso ya Kristo tubonekeho cyane, maze dutsinde kandi tuneshe. Oh haleluya. Hari operation rero yindi tugiye gukoresha nanone amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Turayagotomera inshuro 7. Nurangiza ndakubwira aho ukora. Tugiye kugotomera amaraso ya Yesu Kristo inshuro 7. Haleluya. Hanyuma nindangiza ndakubwira ahantu ukora. Haleluya. Yes. Nge nawe turagotomera amaraso ya Yesu Kristo inshuro 7. Haleluya. Ndabara gatatu dutangire. Uravuga ngo ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Abohora, akiza, abatura. Ibyo bintu bitatu. Abohora, akiza, abatura. Ndabara gatatu. Hanyuma dukore iyo operasiyo. Haleluya. 1, 2, 3. Inshuro ya mbere rero ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Ni amaraso abohora, ni amaraso atweza, ni amaraso atubatura. Ni inshuro ya mbere. Ya kabiri ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo, ni amaraso ambohora, ni amaraso anyeza, kandi ni amaraso ambatura. Inshuro ya gatatu ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo, ayo ni amaraso abohora, ni amaraso atweza, kandi ni amaraso abatura. Inshuro ya kane ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo, ayo ni amaraso abohora, ayo ni amaraso atweza, ayo ni amaraso abatura. Inshuro ya gatanu ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo, ayo ni amaraso abohora, ayo ni amaraso atweza, ayo ni amaraso abatura. Inshuro ya gatandatu ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Ayo ni amaraso abohora, ayo ni amaraso atweza, ayo ni amaraso abatura. Inshuro ya karindwi ndagotomera amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. Amaraso abohora, amaraso abatura, amaraso atweza. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Tumaze kugotomera amaraso ya Yesu Kristo inshuro 7. Haleluya. Noneho ndashaka kugira ngo ukore mu mukondo wawe. Haleluya. Kora mu mukondo wawe n'urutoki rwa muhanduzi cyangwa n'igikumwe. Ukoresha igikumwe cyangwa se ruriya rutoki rukurikirana n'igikumwe, arirwo twebwe twise muhanduzi. Haleluya. Kora mu mukondo wawe rero, kora mu mukondo wawe, shyiramo urutoki mu mukondo wawe, igikumwe cyangwa muhanduzi. Haleluya. Ndabara 3, ukande cyane, ndaza kukubwira urekure. Shyira rero urwo rutoki mu mukondo wawe, hanyuma ukande, ndaza kukubwira urekure. 1, 2, 3. Ngaho kanda, kanda mu izina rya Yesu. Kanda, kanda cyane n'urutoki rwawe hariya mu mukondo. Haleluya. Kanda hariya mu mukondo n'urutoki rwawe. Haleluya. Wakanze, nizere ko wakanze. Aha, usubiramo aya magambo, uravuga uti mu izina rya Yesu. Uracyakanze n'urutoki rwawe mu mukondo. Haleluya. Uravuga uti mu izina rya Yesu, iyi ni inkota y'umuriro w'Imana. Haleluya. Isogota ikarimbura imbaraga z'umwanzi Satani zari zaranteye zikajya zisha mu nda yanjye. Uti ndazi menagura mu izina rya Yesu. Uti ndazi menagura mu izina rya Yesu. Uti ndazi menagura mu izina rya Yesu. Haleluya. Ngaho rekura mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Aha, ongera. Nari mvuze ngo urekure uruhuke gatoya. Haleluya. Ongera nanone usubizemo urutoki rwawe mu mukondo, hanyuma dusubiremo aya magambo. Uravuga uti mu izina rya Yesu. Haleluya. Uti mu izina rya Yesu, iyi ni inkota y'umuriro w'Imana. Uti ndatera izi mbaraga zari zarampagurukiye mu izina rya Yesu. Uti ndazi menagura mu izina rya Yesu. Uti ndazi Menagura mu izina rya Yesu. Uti ndasi menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mbohoke, rekura. Haleluya. Hari abantu bari gukora ino operasiyo bakabyumvira mu mutwe. Oh haleluya. Ongera bwa gatatu, twongere bwa gatatu. Oh haleluya. Urongera ushyire urutoki rwawe mu mukondo. Hanyuma reka twature aya magambo. Urasubiramo aya magambo uti mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Uti ni inkota y'umuriro w'Imana. Uti ndatera izingiro, iryo jambo izingiro. Uti ndatera izingiro ry'umugome ryazinze ubuzima bwanjye. Uranyumva neza? Subiramo ayo magambo uko nyavuga. Uti mu izina rya Yesu ndatera izingiro ry'umugome ryazinze umugisha wanjye, ryazinze ubuzima bwanjye. Uti ndari menagura, uti ndari menagura, uti ndari menagura mu izina rya Yesu. Menagura iryo zingiro mu izina rya Yesu. Menagura iryo zingiro mu izina rya Yesu. Uti na menagura izingiro ry'ibitero intera. Uti narisandaza. Menagura iryo zingiro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mbohoke. Rekura umukono wawe mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Oh haleluya. Oh haleluya. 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 Amen. Amen. Amen.